Muraho neza, ni wa muhungu wanyu Emede Tuto ugarutse. Ubu ngubu noneho ngiye kubereka uburyo wafata filime wifashishije urubuga rwa shakurufilms.com, ariko ubikoreye noneho kuri telefone yawe. Urabona ko iyo ari telefone noneho mfite, ntabwo ari mashini. Icyo ukora ni iki rero? Ni nk'ibisanzwe, naho uraza kuri, njyewe nkunda gukoresha Chrome cyane, ubwo wowe uraza ku rundi rubuga rwawe ukoresha, uzeho ukandeho, nurangiza uze usearchingemo ushakurufilms.com, ushakurufilms.com. Dore ngiyi, nurangiza urakandaho. Murabona ko rwose twayigezeho, ngiyi bayita Ushakuru Seven Films cyangwa se ushakurufilms.com. Hanyuma wowe uraza ukandeho, numara gukandaho dore filimi nshyashya iriho igezweho bayita Rustom. Reka wenda abe ariyo nifatira muhite mubibona neza cyane. Uraza ukandeho, ukande kuri watch. Ukimara gukanda kuri watch, urabona ko uhita umanuka hepfo, ushaka ukanze hano kuri ino boro, urabanza ukareba trailer yayo, ariko si ngombwa, reka duhite twifatira filime kuko n'ubundi ni nshyashya, ntabwo tuba tuyizi. Hanyuma urahita ukanda hano kuri download. Ukimara gukanda kuri download, ni ibintu byoroshye cyane rwose, urahita uza ukanda hano kuri Rustom download. Numara gukandaho, urabona ko yatangiye kujyaho, dore ngiyi. Urabona ko yari itangiye kujyaho rwose. Yes, murabona ko ari ibintu byoroshye rwose, weho rwose icyo usabwa ni ugukomeza ugakurikirana videwo zanjye z'ubwenge nzagenda mbagezaho, ni uko nari nabanje kwibanda kuri kino kintu cy'uburyo wareba agasobanuye ku buntu, kuko abenshi mutakaza amafaranga kandi mufite na interinete. Ubu rero naberetse uburyo rwose wazajya uzirebera ubuntu, utiriwe ujya kwishyura ariya mafaranga yose ngo wishyura ku gasobanuyefilms.com. Rero icyo usabwa ni iki? Icyo usabwa ni ishimwe ryawe ni subscribe yonyine ngusaba, nta kindi. Rero icyo usabwa ni ugukomeza gukurikirana videwo zanjye z'ubwenge.